umenya gute ko atari isugi hakageza igihe yirekuye ko dushobora gukora sex nkasanga atari njewe si uku kubeshya ntago nahita mwirukana ku kanya ngo genda ariko deja nkibibo nebera ndo tangiye gute nebera nkibintu birashoboka Bati bazabyicuza ubuzima bwe. Zimwe mudukurikiranye kuri Bwiza TV mushobora no kudukurikirana kuri www.bwiza.com ndetse ukibuka no gukanda subscribe. Ikiganiro ni isanzure aho tuba dufitemo abatumirwa benshi batandukanye ndetse tukaganira ku ngingo nyinshi cyane zitandukanye. Nawe wifuza kuba hari icyo watugezaho muri kino kiganiro isanzure uhawe ikaze. Reka nk'uko mubimenyereye nitwa Niyobuhungiro David ariko kuri inshuro ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'abandi batumirwa muri kino kiganiro. Bose bagiye gutangira bibwira abadukurikiye. Reka mere hano iburyo bwanjye. Ngo murakoze, nitwa Daniel Dushime. Okay, murakoze. Nanjye nitwa Aimable Sibomana aka Jiping. Ndumva ibyo. Wowe naka aka ugira? Aka aka ntabwo ntabwo karajyaho ntabwo nkunda kugashyiramo ya ati aka aka ntabwo aragashyiraho ya tugiye wowe nta mukunzi nawe ufite sinavuga ko nawe abakunzi bo ni benshi ariko umuntu abatarahitamo icyo bita guselection uvuga ati baboneye ukunda hari igihe ukunda ugasanga umuntu ntimuhuje ukagerageza ugashaka undi gutyo gutyo ni muri yo sanse ndimo ntago ndabona uduhuje neza still ubu ufite benshi ariko ntabwo uramara gufatamo ufite benshi bisanu badukurikiranye ntabwo biri buze kubabaza nk'abakunzi bawe oya ntago byababaza kuko nimba ngerageje kuganira n'umukunzi mubwira uko nteye nawe akambwira ariko nkagerageza kumwinjiramo ngo murebe cyane nkabona harimo utuntu tudahuza mu gakeya nkaba ndetse guhita mucinege. Akeneye kuvuga ngo ufite benshi ariko ntabwo ura. Ya, ndabashimira mwese mudukurikiranye mu kiganiro Niro isanzure hano kuri Bwiza TV nk'uko musanzwe mumaze kandi mumaze no kubimenyera. Nitwa David Niyobungira. Reka tujye mu gice cya kabiri tujye kuganira tujye kuvuga ku bintu bijyanye n'urukundo. Ya, urukundo wowe yumvishe yubavuze urukundo wumva iki bundi? Urukundo na amaranga mutima umuntu agira akamwerekeza ku kukumva hari umuntu yishimiye umwe se cyangwa se benshi cyangwa se ikintu akumva akishimira cyane ku buryo abayumva ashaka kugihorana hafi ye buri gihe byanjye niko nako nanjye murambaza ko okay nanjye uko mbyumva urukundo n'amarangamutima ugirira umuntu noneho wo nawe ukamwegera ukabasha kumucengeza amayo marangamutima kugira ngo mubashe guhuza kuko hari igihe ukunda umuntu ugasanga ntago muhuza neza bigatuma mwana atana ariko iyo ugerageje kumushyira amayo marangamutima ukamwereka icyo ukunda n'icyo wanze nawe akabikwereka mugahuza ibitekerezo hanyuma akakwemerera njye kubwanjye mba numva icyo ari cyo bita urukundo. Abantu mudasobanukiwe n'urukundo rero ngayo nguko. Okay, ni ryari ushobora kuba wahura n'umukobwa ugati uyu mukobwa ni mwiza cyangwa se ni mubi kuri wowe nyine ku bijyanye n'urukundo? Ku bijyanye n'urukundo hari ku bijyanye n'urukundo urumva ntabwo reka nkorohereze iyo ugiye guhitamo umukobwa mwiza kuri wowe abameze ati umukobwa mwiza aka nyine umukobwa mwiza bagaragara ko ari mwiza nje akureba burya uretse nimabona umukobwa n'umwishyamba ugiye mwishyamba ushobora kureba ukabona igiti cyakuze neza kikazamuka kigoroye ukavuga ati kiriya giti ni cyiza no ku bantu ibyo bintu birashoboka
Ndavuga ngo wowe ukunda umukobwa n'indi kubwira ku bakobwa bakobwa hari abantu bakunda abakobwa ngo batenge ibisabo abateye n'ibijerekani nyine wowe mukobwa iyo ugiye guhitamo uhitamo umukobwa uteye ute nta umbwira ngo mpitemo nakubwiye ko nta mukobwa naye nahitamo aho mbaza ngo ugiye guhitamo aho ako kantu uramutse ugiye guhitamo wahitamo nk'umukobwa uteye ibi ngiye kuvuga rero ni ibyifuzo nshaka ko hari usanga nyine ibintu byose umuntu yifuza bitagenze uko yabyifuzaga ubundi kuri jyewe umukobwa mbona uko yaba ari mwiza yakabaye ari umukobwa byibuze muremuremo atari mugufi cyane hari ubugufi ureba ngasanga wewe n'umuntu aracyareshya n'abana b'imyaka nk'umunani urumva icyo gihe ku myumvire yanjye ubwiza buba bwatangiye kugabanuka buba butarashyira ariko buba bwagabanutse aho yaba afite nka metero na 65 gutyo si byo icyo gihe byatangiye gucamo noneho physical appearance akaba ateye mu buryo akaba ateye mu buryo nyine ubona buri gice cy'umubiri aho gitangira n'aho giherera atari kwa kuntu usanga umuntu amanuye gutya nk'aho bamwubatse kuri nivo ni kubera wowe ushaka wa wundi niba ari umutwe umutwe ukagaragara ijosi rikagaragara rikagaragara ko ijosi ritandukanye n'agatuza kakagaragara niba ari umugongo ukagaragara ko umugongo utandukaniye n'ikibuno ikibuno kikagaragara n'amaguru akajyaho reka twumve na Aimable nawe atubwire uburyo ki nawe umukobwa mwiza kuri we abateye mu buryo ki agaragaramo niba ari babandi urabizi hari abantu bajya guhita mu mukobwa ati nge sinakunana n'umukobwa arananutse ni mugufiya cyangwa se ngo ntabwo abyibushye bimwe tujye twumva hano hanze ngo umukobwa uteye nk'igisabo cyangwa se ngo uteye nk'ikijerekani nyine bitewe n'uburyo ki ameze ni bimwe mu bintu usanga abantu bavuga reka twumve na Aimable nawe kuri we umukobwa mwiza uteye neza uburyo ki ameze murakoze rero nge icyo navuga kuri abo bakobwa b'ibisabo cyangwa ngo b'ibijerekani nibyo koko bari abakobwa bakurura abagabo cyangwa se abahungu ariko buriya iyo winjiyemo neza ubona hari ibindi bintu bakurikiye atari urukundo rubarimo rwo ku mutima usanga benshi arira ariko kuryoshya gusa bikarangira ni gake cyane wabona umukobwa uteye kuriya ufite urukundo nyarukundo ko bafite abantu bamwirukaho cyane kandi buriya abonye bamwirukaho yumva ko arenze bigatuma atabyinjiramo neza ugiye kumuhitamo njyewe ngiye guhitamo ngiye guhitamo nge sinakwita ngo umukobwa angana gutya areshya atya nge ndeba urukundo rurimo indani nareba imyitwarire gusa nta kindi ngenderaho uwo ari we wese ngiye waje nkabona ni gutya ariko urabona hari nk'umuntu ushobora kuvuga ngo nge sinakunda umukobwa w'igikara nge nshaka umukobwa w'inzobe ntarabiba bijya gusa nyine avuga ati umukobwa ubyibushye w'akamaneke nabwo amaneke ya maneke buriya rero abantu baribeshya cyane buriya habyara imana ntibazakubeshya ko ngewe nzi abantu bashakanye ari ibikara bakabyara inzobe yaka gutya nta n'ahantu baciye nta n'iki cyangwa se ugasanga ni bagufi bose barareye ariko bakabyara umukobwa ukayoberwa aho yavuye urumva niyo mpamvu rero ngeyo ngiye gukunda ndeba imyitwarire no ku mutima nubwo wenda ku mutima hagoye ariko uburyo urashishoza ukavuga ati uyu muntu yavamo iki n'iki muri iyi minsi hari ibintu byateye ngo ibintu bya avance nk'urugero muri by'umwihariko kuri young generation usanga abantu bakundana benshi niba ari urukundo simbiza bavuga ati ntabwo nshobora kuba nakundana n'umukobwa wenda ntituryamane ibyo bintu wowe ubitekereza iki birakwiye kamere hano ubundi biriya ni ibintu ubundi ahantu bibera ikibazo ni uko wenda usanga abantu babikoze bo ubwabo nta banga bigiriye nawe ubundi abantu babaye babikora bakanigirira ibanga na nyuma yaho niba mwarimukundanye mwatandukana ntibe kugenda musebanya umugira gute ni amahitamo y'abantu biriya bintu nyine bibereyeho kugira ngo abantu babikore niba babikoze bakabikora mu ibanga mu kinyabupfura urumva nta kibazo ngikiba kibirimo wowe avance nta kibazo irakwiye
ariko ku bantu bakundana ariko ya ku bantu bakundana eh atari bya bindi bya wa ngo ni cyaso cyaso haya reka tubure nge uko mbyumva ubundi yukundana n'umuntu kandi mubyemerewe mukuze bitumva avance nta kintu twaye icyo yabitwaye no kubisakaza mu bishyira ahantu hose mu bundi nkuko mugenzi wanjye bivuze byaba byiza mukuze mukabigira ibanga nibyo byiza ariko avance ku bantu bataremererwa gushaka naga bari nziza kuko usanga narurarubyiruka kenshi niho bapfira buri kuko ababyirutse ibyo yiyumvamo ugasanga nubundi nibyahezemo kugira ngo azakure yarahoze muri ibyo bintu ntago bishoboka cyane akenshi biragorana n'amahitamo yaramugora buryo ako iyo ubigiye muri umuntu mukuru ukamenya icyo ushaka kabone nubwo wenda byapfa ariko haraho mwari mugejeje ubyemerewe avance nakitwaye kuri ngewe mugiye mukundana nta kibazo avance lemme ubundi umuntu ubabyisha no wabyisa avance ndi avance avance bakubwira nk'uko umuntu uri kwakinguzanyo umuntu se uri gukorikira akagati bumpa avance mbe ntangiye akazi ubundi nta avance se yo kugira gute nokubwira ngo uburyo kinge uburyo kimbyumva hanze anga abavuga ati ngiye kuzana umukobwa tugiye kubana ngo birashoboka yuko urumva sinzi niba ibintu by'amasugi by'ubyumva nyine abashaka gutestinga ngo yumve uburyo cyameze kuko hari benshi babikora bikarangira batanabanye kuko nyine ntabwo ahuye na karite we yifuza ahubwo aho ngaho niho byaziyemo akavuyo ibyo bintu byo gutestinga buriya kugira ngo umuntu avuge ngo inyama y'inka iryoshye kurusha iy'inkoko nuko zose aba yaraziriyeho ibyo bintu byo kugenda umuntu arya inyama akarya iy'inka y'inkoko kwavu ifi aho niho bibera ikibazo rero nyine urumva abagira ngo tuvuge niba bikoze n'uwo muntu birumvikana wenda birashoka ko azagenda n'ahandi akumva siko biba bimeze nk'uko nguko aho ngaho niho haziramo ikibazo rero cyo nko gutestinga kuko ari isugi uzamenya gute ko ari isugi nyine isugi wowe usanzwe uyize abantu baba batangiye kubigira ka kavuyo nyine gufata ibintu bakabigira ibintu byoroheje kandi biriya bintu ni ibintu bikaze ibintu abantu bakora bakinze bikingiranye mu nzu byaba ngombwa bakanazimya amatara nkuko kuva igihe byabereyeho mu Rwanda uhetuwe nko mu Rwanda abantu tubona abantu babyaye kandi kugira abantu babyare bica muri iriya nzira wari bwabone aho abantu bari kubikora se ni ibintu bikorerwa mu ibanga byakaba ari n'ibanga ikaba n'ibanga rya babiri kandi burya nta muntu ntago ari byiza kubika amabanga menshi y'abantu batandukanye reka kuri ubu ngubu hari ibintu byadutse bisa nkaho bitari sinzi niba byari bisanzwe mu muco nyarwanda ariko igihari ni uko atekereza ko bitari bihari ibintu byo gutera amavi wowe ufite gahunda yo kuzatera ivi ubundi honorable bampora iki ni mu buryo ukunda kuvuga ngo ibintu si iby'u Rwanda ariya bintu si iby'u Rwanda nk'umukunzi wawe ashobora kuvuga ati nudatera ivi ntabwo tuzigera tubana azabyihorere mbe n'icyo mpamvu navuga nge icyo navuga kera nyine urabona ibintu by'amatelefoni byari bitaraza wandikaga akabaruwa ukagahereza umuntu umuntu nkakava nka hano akajya nk'igitarama akajyana ibaruwa y'umukunzi wawe ushyiriye sheri wawe noneho ikibazo cyabagaho ngaho wasanga nk'umuntu utumye nawe yishakiraga ku gakobwa cyangwa se wenda ataramubona ariko yanamugeraho byonyine agahita ahindura mayini noneho kubera yasomye ka gapapuro ugasanga niwe ugiye kwiteretera kera ntabwo byari bifiturutse cyane muzi n'ukuntu kaberuka byamubayeho ingorane yahuye nazo yahuye n'ibibazo nk'ibya nyina wabizuru namwe murabizi ariko icyo navuga mu gutera ivi biterwa na swingi z'umuntu burya ntibazababeshye ni swingi z'umuntu tugarutse ku bintu twavugaga bya avance bibaho yuko nk'umukobwa mukundana udasanze ari isugi wabyitwara mute oya nuhuga ngo nsanze atari isugi umuntu nanjye naba nzi uko bareba isugi ubu twese tukaba twaranyuze ahantu hatandukanye tuvuge niba sinzi wenda niba ari ubwa mbere waba ugiye kubikora cyangwa se inshuro zingahe dispose
wenda nubwa mbere ubikoze kandi hari ibintu tujya twumva ngo isugiye ubikoze bigenda gutyo na gutya ugasanga nibibaye nyine ibyo bintu kuba tubyumva ukabutara bibonye nyine ibyo ngibyo aho twagakuye kubifata nk'ibihuha nk'ibihuha ubundi ibyo ngibyo kuri nje nibihuha bivuze ko nta sugiba aho isugi ishobora kubaho ariko mpamya ko nawe uraba uri umusore ukaba uri imanzi ukagenda nta wazamenya ngo uyu muntu usisuge aka abantu bose ntago bateye kimwe nyine urabona hari ibintu biho yuko wenda nk'umukobwa mukundana ushobora kuba wa musaba ko muryamana akaba yabyanga akabyanga nyine akubwira ati ibyo bintu hojya simbizi ariko finally cyagiye bibaye ugasanga ntabwo ari isugi umukobwa dukundana we ntago nabimusaba kuko ntawe ariko nicyo nakubwiye ngewe nakubwiye ngo umenya gute ko atari isugi no kugira ngo umenye ko atari isugi nuko warigeze kuryamana n'isugi ugasanga biratandukanye rero niba wararyamanye n'utari isugi akaba atari we muri gukundana kuki ushaka uwo ngo mugiye gukundana ubwo ngubwo wari waramuzirikiye ahantu se ku buryo we ntawamukunda nakubwira ngo wowe ubona ntacyo bitwaye kuba umukobwa yagenda urabona hari nk'umuntu ashobora gukundana nyuma y'icyo gihe gusanga atari isugi yitwara ate nushobora gusanga atari isugi none akajya asubirana ha handi yatakarije bwa busugi ase buriya ntabwo ariko bigendara ntabwo mbizi duhe nk'urugero nk'abujya ubona ubona bitwara bate urumva urungu bari ibintu bisigaye byareze byo kuvuga ngo abantu bashakanye ngo bacane inyuma wasanga wenda biterwa n'uko nk'uko nyine wa mugana umuntu aba aragiye atestinga hirya no hino none akajya kumbura ya ndyo yamuryoheye ni kuvuga ngo urumva bigiye bigenda gutyo yuko umukobwa aryamana n'umuntu wese bakundanye hari nk'umukobwa ushobora gukundana n'abantu nka batanu mu mwaka bivuze ko ubwo buri muntu wese agiye gukundana nawe ni ukuryamana ahubwo se kuki kibazo tugishyira ku bakobwa ahubwo nawe muhungu umva ko umukobwa mukundanye utagomba kuryamana nawe reka numva icyo Mabra bivugaho nk'urugero uzanye nk'umukobwa ugasanga ntabwo ari isugi kandi mu gihe mwari muri mu gihe cyo gutereta narakubwiraga ko ari yo wabyitwara muti se wamwirukana njyewe icyo nabivugaho yaramyemereye ko ari isugi sibyo hakageza igihe yirekuye ko dushobora gukora sex nkasanga atari njyewe si uku kubeshya ntabwo nahita mwirukana ku kanya ngo genda ariko deja nkibibona umutima uba wahinnye kare bivuze ngo urukundo rwa rurangiriye aho ngaho yarambeshye njye nanga umuntu mbeshya burya ese ubundi mubona ziraharira hanze aha ngaha isugi nabizi se ko bitagaragarira mu gahanga yaba bigaragarira mu gahanga abagenda urabona nk'uko wenda ushobora kugatura urana umwana uyu ni umuntu mukuru uyu ni umukecuru bibaye bigaragara nk'uko nguko rero birebeshwa amaso twabimenya ariko kuri ubu ngubu ntabwo nakubwira ngo zihari cyangwa ntizihari uzigiye mpinukira kurya ibiryo bitetse mu nkono habaye iki dore urataha uvuye kureba match wenda Champions League yaba ari sangahe usanga muri karitsiye usanga muri karitsiye butike zose zirafunze nta hantu wahahira reba none hari ahantu ntuyo habona reba iranzu mbamo ndayibona uzi kubona iranzu nyibamo n'umwe umwe ndisiga nkisanga ndise misanga te dativaye ativa uri mu bimwe byawe by'abasore byo kwirirwa ugira gutyo kwacapaca dativa ntahari se dativa akorewe buriya dativa igihe gishize kirahagije ngiye kumwandikira mesaje si wumva se kuganahubwo mesaje yawe indi bita njyana mu akesi wumva ukora ibintu nk'iby'abagabo kumwandikira mesaje rwose kamucapire rwose kugira ngo nimenyeshe ko igihe tumaze dukundana n'urukundo tutari umusaruro ndambi mpamvu nshaka kukubwira ko nshaka ko dukora ubukwe nkrebye si wumva
ntukagire gutyo. Umva. Waramutse dati. Ndagira ngo nkumenyeshe ko igihe tumaze dukundana gihagije. Niyo mpamvu ntagishaka gukundana nawe. Urukundo rutagera ku musaruro. None rero abana fashe umwanzuro nkuko tugiye gukora gukora ubukwe. Si wumva mureba inkwano irateguye n'ibizakenerwa byose mu bukwe nabiteguye. Urakoze ugire umunsi mwiza. Nkashyireho twa tuntu dutima tugaragaza ko ngo dutima umunani ureba se ureka kubangura isanga yohereje ahubwo se yagiye se yamugezeho igiye igice igice ubanza kandebe ndagutiza amayinite hano ndayafite amayinite ntufite nimero yanjye ndayifite nyoherereza andi mayinite yerekana ushyira ukora ibintu bizima utazajya wirirwa wiriza kandi ariko uzi igice kigiye ukuntu kimeze igihe ikagarukira kuri hantu yavuga ngo singishaka gukundana nawe yaje mwongera umwoherereza yahageze kanyoherereza utazajya uhora uganya ngo ibiki n'ibiki yagiye wisha maneno sureba tayarire yos ko ije kugira ngo mbone ikintu mvuga ntarabona igisubizo kugira ngo byanyorohera karahita gusubiza iraje iravuga iki vuga iki dani ndebera ngo utangiye gutitira ndebera nk'ibintu ndatwa bire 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 dati ibi bintu akoze birashoboka se ibi bintu akoze dati bazabyicuza ubuzima bwe bwose bazabyicuza dati zingana ariko bura wenda uragenda umwegere muganire neza asanga wenda ako bura wabona ari cya gice cyamugezeho wandika ngo urashaka ko ngo umutagiko harya wari wanditse ni niyo yaba yagiye igice urumva ntabwo wawe mu gihe kitarimo n'iminota ibiri tekereza mu gihe kitarimo n'iminota ibiri kuba umuntu amaze kwandika ibi bintu byose ansomije nta no gutekereza ntacyo ni ibintu byari bimurimo yiteguraga kuvuga dusoza ikiganiro ni isanzure reka bagira icyo babwira abakunzi babo bakurikirana nyine ndetse no ku bantu bakunda sinema nyarwanda icyo bababwira ndetse babibutse no gukora subscribe kuri Bwiza TV kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugenda tubagezaho ndetse nawe hari icyo wifuza kuba watambutsa uhawe ikaze kuri Bwiza TV ndetse no kuri www.bwiza.com ikintu nabwira abantu bakurikirana filime yacu n'abantu bakunda filime muri rusange nibajye kuri Papatara TV kuri YouTube babyandikemo basacinge bakande subscribe barebe filime twamaze gushyiraho kuva kuri episode ya mbere kugera ku icyenda babirebe babisangize n'abandi natwe ntabwo twicaye ubusa kandi turi kubategurira ibindi byiza kuruta ibyo bamaze kubona nanga ibyo bamaze kubona ni agatonyanga nta birungo byari birimo uno w'ibirungo biri kujyamo nanjye icyo nakongeraho nk'uko mugenzi wanjye yabivuze ku muntu ukunda filimi nyarwanda kandi wumva yayikina yakwikuramo ibintu by'ubwoba akaza agakina filimi kuko izi filimi zirimo inyigisho kandi ni filimi nziza cyane buriya tugitangira hari abantu twagiye tubura bitewe n'ababyeyi babo ugasanga tubatiye abana babo tukababwira ati tushaka gukinisha umwana wawe ni filimi nyarwanda ariko we akumva ko hari ibindi bintu byihishe inyuma
akamubuza impano yitwaje ngo filimingo harimo ngo ubusamba nyingo iki najya ngo mbabwire ko ibyo binatari byo bibeshya cyane kuko hari umumama twagiye kwa ku mwana w'umukobwa ndabyibuka tujya mu rugo turamuhasanga mama we ku mwana ntiyarahari ariko umwana we twetwara muganirije anabyemera pe anabikunze aha tumugezeho asa nkaha mu bani yarabyanga ku mwana wanje ngibiki kandi umwana pe yari proud yo gukina filime ubona yanabijyamo neza ariko buriya ura mwana nawe yatubereye imfura hari jambo yabwiye mama we tse mama kunyangira gukina filime iyo nyohereje kwiga Uganda ubuzi ndi mu biki ku kantu karanshimishije nubwo atamuduhaye ariko vraiment filime ntagara ubusambanye cyangwa ibindi bintu numubyeyi wumva ko ari ikindi kintu kibyishemo wenda aha ndibutse hari umubyeyi wigeze guherekeza umwana we nawe yagize izo curiosity zo kumva ko umwana w'ibintu agiye mu bidasobanutse akuye raje dukina reba abona ni ibintu biraho bisanzwe ariko ubu ngubu yaramuduhaye turakinana nkuvuga ngo ukina filimi cameraman araho ufata amajwi araho uhajya muri ibyo se gute nkuvuga nubundi umwana aramutse asambana ntago wabimubuza buri rero twabakangurira kwitabira amafilimi kuko habamo inyigisho nziza cyane kandi ugenda wiyungura ubumenyi butandukanye mu buzima bwa minsi yose rero icyo nabasaba ni gukora subscribe kuri Papa Tara kuri channel yacu ya YouTube kandi si subscribe yonyine na like na shares nayo ibikenewe ubundi turacyategura kandi ubu noneho niho bigiye kuza bimeze neza murakoze Ya ndabashimiye mwese mwari mukurikiye ikiganiro Isanzure TV nge nitwa niyo bongero David ibiganiro nk'ibi ngibi ni buri munsi icyo ubusabwa gusa no gukanda subscribe ndetse ugakora share ugasangiza abagenzi bawe kugira ngo ibiganiro byose bicano bijye bibageraho